Reka nkubwire, niba udashaka gusohoka ku neza, urasohoka nabi. Stipro, wanyumvise tukaganira koko, wampaye umwanya. Gusa umukobwa mukorera iki? Urasohoka cyangwa usohoka? Urasohoka cyangwa usohoka? Urasohoka? We, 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 we! Izina rya Yesu! Ako Debora, uri umusazi? Waraze? Uri iki? Eh? Ubu ni sawa kumara iki hano? Reka nkubwire wa mukobwa we. Umva, fata imyenda yawe yishaka. Ceceka, ceceka, ceceka! Wa mukobwa we, aho bigeze, kuba mushiki wanjye byakabaye hari icyo bikwigisha. Kandi sha, ubwo bugome bwawe uzabujyana ikuzimu. Ubugome njyewe? Sorry, sorry, shia. Ariko rwa niba utundushishije indaya. Ceceka, nta soni! Ariko uragira ngo nzagukorere iki? Nzagukorera iki? Toka, genda, genda! Iki, nta soni! Chérie, mushiki wawe ni inyamaswa. Uzi ko yarankuyemo umwuka? Umuvandimwe ufite pe. Gloria, I'm sorry, I'm sorry. Chérie, Imana yanjye. Babarira. Chérie, uzi ko reba aka gift nari namuzaniye basi. Nayo arayanze, arayinjugunyira. Ariko araniza ingoto yarayikuyemo. Ngo ninsohoke mu nzu yanyu. Uzi ko wagira ngo ndi Sekibuba winjiye aha. Sorry, sorry, yeah, sorry, sorry. Ngusabye imbabazi mu mwanya we. Gloria, ngusabye imbabazi mu mwanya we. Chérie, nta muvandimwe ufite. Ni inyamaswa. Ndabizi neza ko bizahinduka. Meze neza, ndashima Imana. Umva shawe, umva rutwe wowe, ndimo ndavuga nasama, kuki utarimo kunywa? Ariko se Eh? Mana yanjye! Njyewe uramvugisha. Wagiye unuba. Kuki se ndimo kuguhamagara ntumfate? Nese kuki uri kumpamagara gutya, munyita ngo shanga iki, eh? Ngo we, Kubera iki? Ushaka ko nkwita nde? Izina ryanjye nturizi se? Nawe ndizi se uruwo guhamagarwa mu izina? Niba mvuze ngo umva shawe ntunyumve, nkongeraho rutwe ntunyumve, uba ugira ngo Se mvuge? wagiye ukigira ikinyabupfura neri koko? Kinyabupfura? Harya nawe ushyigikiye Gloria ko, eh? Kantwarira umugabo, uramushyigikiye pe. Warakataje bavuga ati njyewe rwose. Ese ryo ugiye kumbwira? Barasutsa koko. Urashinyikira, njyewe urabona ndimo gushinyika. Mbese urabona ko, eh, duhuje umugambi mu gushinyika. Umva rero nkubwire, ndashaka kugutuma kuri yangirwa nshuti yawe, ugende umubwire uti Neri urimo uramwibeshyaho. Umumbwire uti Neri urimo uramwibeshyaho, niba azi ubwenge namvire ku mugabo. Ako se neri, bariya bantu wabaretse? Nyamara reka nkubwire, biriya bintu urukundo rwabo rurimo Imana rwose. We ntubibona ko harimo Imana mu rukundo rwabo? Koko? Urukundo rwabo rurimo We Imana. ntubibona? Rurimo Imana. Rurimo Imana, ruriya rukundo rwa Byajyamo bariya se njye bantu. birangira. Haba harimo Imana, haba harimo Satani, haba harimo abakurambere ba hehe, njye ntabwo bindeba. Icyo ndimo kukubwira, genda umubwire, ubwire Gloria, umubwire uti ndekera, uti Neri yantumye ngo murekere umukunzi, nandekere umugabo twakundanye imyaka 3. Rero kuba aje nka dayimoni akatwinjirira, ntabwo mbishaka. Neri, urukundo rujya aho rushaka. Eh. Sibyo? Ni ukuri Neri, birashoboka, bibaho, sibyo? Buriya Imana yahisemo ko Gloria agomba kuba umufasha wa Rugamba. Umva, urimo Sibyo. urambwira ubusa, urimo urambwira umwanda, urimo urambwira umwanda njyewe ntimushaka kumva. Urimo urambwira ibintu biterekeranye hahandi urimo kunduka, urimo uraruka, ntabwo urimo kuvuga. Ngo? Urimo uraruka, ntabwo urimo kuvuga. Nari uri umukobwa mwiza, uzabona umugabo mwiza ugukwiriye. Wowe se wabwira nshuti numvaga asa intwarira umugabo, irantwara umugabo kubera iki? Nakubwiye ngo urukundo rwabo rurimo Imana, ntabwo ubyumva. Niba uzi ubwenge, niba ushaka kubaho, niba ushaka ubuzima, niba ushaka kubaho iminsi iyo Mana yakugeneye kubaho, genda wumvishe Gloria amvire ku mugabo. Umubwire uti na Neri yantumye ngo urukundo rwanyu rwabo naruvemo, narusese, narureke, sirushaka. Ibintu byo gupanga ngo kubana n'iki nabireke, nabyange. Natabikora cyangwa nutagenda ngo ubivuge, ibizakubaho uzabyirengera. Ngo? Yes, ibyo nzakora, umva, bizaba ari ishyano kuri wowe. Ibyo nzakora bizaba birenze. Ugeze kuri urwo rwego rwo Njyewe kumbwira ngo nabikora ngo ibyo bitewe. ngo ibizambaho si biki? Umva Alice, icyo nkeneye ni Icyo ukudahomba. Imana yafatanyije ntawe ugifatanura. Mbabarira pe, ibi Nzagifatanura. bintu sinkeneye kubyinjiramo. Njyewe Sibyo. ubwanjye nzagifatanura. Mbabarira, ndumva barabyungurikiye. Mbega umukobwa! Ito mu izina rya Yesu, mwana wanjye wewe! Wabona iriya nzobe y'uwabona agenda yagira ngo ni umuntu, kumbe ufite umutima w'umukara umeze gutyo. Debora. Ndakumva. Ndashaka kukubaza, sindi musaza wawe? Hmm? Yego. Uramukunda? Se cyo ni ikibazo cyo kumbaza koko? Urabizi ko ngukunda kandi cyane. Ayo ushobora kunkunda, Debora? Ntibamenya n'umutima wanjye pe ko ngukunda cyane pe. Reka kandi nawe urabizi, sinzi impamvu uri kumbaza. Ese Debora, niba unkunda, kuki umbuza ibyishimo byanjye? Ibyishimo byawe? Hari icyo wamburanye? Ntabwo nakubuza ibyishimo byawe pe, sinshobora gukora icyo kintu. Ntabwo mbwiruka gute? Debora, mama ajya gupfa yarambwiye ngo nzagukunde, yarambwiye nzaguteteshe, yarambwiye nzagutoze ikinyabupfura. Ibyo narabikoze, ntacyo nakwimye kuva mu buto bwawe kugera magingo aya. Ntabwo nigeze nkubabaza n'umunsi n'umwe. None se niba unkunda, wampaye ibyishimo nanjye ukamba hafi, ukanshyigikira, ariko nkabana n'uwo nakunze? Kandi ubwo wasanga uri kuvuga Gloria. Gloria uramuziza iki? Gloria mupfa iki? Gloria ko mudasangiye umugabo, Gloria ko mudasangiye inshuti, Gloria ko mutatikanyije isambu, Gloria umuziza iki? Ariko se bro, nanjye reka nkubaze, wenda Gloria simukunda, sineze no kuzamukunda. Ariko se kuko Neri ko ubizi ko mukunda cyane n'umutima wanjye wose, ukaba uzi Neri ko yanshakiye akazi maze imyaka ingahe nta kazi mfite, ubu nkaba nanjye ndi umukobwa ufite akazi bimeze neza, akaba agukunda kandi akaba agukundira umuryango, ni gute ushobora kumusimbuza uriya munyacyaro wakuye hehe, ntazi ahantu wamukuye, hanyuma ukambwira ngo ngiye musapote? Ibyo ntabwo bizigera biba. Niba ushaka ko musapotinga, genda ufate Neri umugabo uri muri mudo wamukuyemo, hanyuma mukomezanye, urebe ko nazagushyigikira 100%. Debora. Ushatse kuvuga ko njyewe wantanzemo ikiguzi kuko akazi wabonye? Nicyo ushatse kuvuga? Oya, njye ndi kukubwira ko Neri yagukundiye umuryango kugeza igihe anshakira akazi. Nawe ukunde, ni uburenganzira bwe, sibyo? Ariko njyewe imico namubonyeho, imyitwarire n'imyifato ye, uriya ntiyambera umugore, never. Icyo cyo cyibagirwe. Yihe imyifato se? Kuba agukunda cyane bigeze kuri uriya rwego, niyo mico mibi afite. Eh, aramaze, ni akazi ibyo biramura. Simukunda, I don't love her, it's enough. Ariko abasore mwabaye gute? Umukobwa yagukunda cyane ntumuha umwanya, yakubeshya ukamwirukana inyuma. Kuko urabona njye nka mushiki wawe mwanga ku buryo nakubwira ko niragukunda akubeshya? Deborah. Aragukunda Neri n'umutima we wose. Deborah, once again, Neri namuhanaguye mu bwonko bwanjye. Uzamushakire undi musore umukunda, c'est tout. Please, ndarwaye kubera urukundo rwanjye, ntumvugishe menshi. Ikintu mushakaho ni kimwe cyonyine, kuko ngize amahirwe ukakingarurira namera neza, urumva? Glory. Ndakumva. Urashaka amafaranga angahe kugira ngo ngarure urukundo rwanjye? Cyose ubwo nicyo wampamagariye? Ntubisuzugure, kuko ntushaka kubisuzugura. Narurambona uwo ndiwe nangaho ushaka kugira ngo ngarure ibyanjye. Ahubwo wowe wambwira icyo wampamagariye ukareka kunkinisha, kuko mfite gahunda na chéri wanjye mu kanya, uri kunyereza. Ufitanye gahunda? Na chéri wanjye, kandi ndabona amasaha yagiye. Ya, wenda nihuse koko, nihuse bitewe n'uko aricyo kimbabaje. Nanone reka ngushimire kuba waje. Nagutumyeho kariya kashenzi k'agashuti kawe kakakubwira. Nta kindi rero nagushakiraga, n'icyo ngicyo. How much do you want? Ariko umpereze urukundo rwanjye, eh? Ungarure umutima wanjye nakunze. Neri, nyumva neza, ntabwo amafaranga ajya agura urukundo. Amafaranga ntabwo yagura umutima w'umuntu. Amafaranga se buriya, mu bintu amafaranga akora hano mu isi, ntabwo ajya agura urukundo nyarwo. Utazitwaza n'amafaranga, ibyo ntibishoboka rwose. Glory, wambwira ayo ushaka, ariko basi ihangano, ayo ushaka ndayaguha, ariko tuvire mu buzima, tuvire mu buzima bimeze neza, kuko nutabyemera uzabuvamo umeze nabi. Mbwira wowe ngufashe, nguha angahe? Urashaka angahe? Neri. Nayahe wifuza? Kuko ndabizi waje ukurikira amafaranga, ntabwo? Neri, njye ntabwo ari amafaranga. Rugamba turakunda. No. Kuko we wibwira ko ayo mafaranga yagura urukundo, ntabwo bishoboka. Ntabwo Rugamba gukunda, ahubwo wamwiparitseho, umwikubaho nyine. Nangahe naguha kugira Neri. ngo umuve we kongera Nagira kumwikubaho? ngo nkumenyeshe ko no mu byo wasize kuri Rugamba kugira ntagukunde, imyitwarire yawe, gutukana kwawe, gushira isoni kwawe, ntabwo ibyo bintu bikwiye umukobwa nkawe. Ntabwo iyo myifatire yatuma umuhungu agukunda. Niyo waba ufite amamiliyaridi angana ate, ntabwo umuhungu yagukunda kubera ukuntu wifata. Ndakwiyamye, washinziwe. Ngaho nyumvira byawe. Ndakwiyamye. Ibyo rero Ntuze nibyo kunyigisha, wazize. Mushenzi we. Ntago wowe, ntago icya mbere kimwe ntiwantanze mu rukundo. Imyaka amaranye nawe ntago we mwari mwayimarana, urumva? Nzi ibyo akunda, nzi ibyo yanga. Kuri sawe ntabyo uramenya. Rero ndakwiyamye, ntushingeho, nagushinga igiti mu kanwa. Mwana yanjye. Mwana yanjye. Umva Ese ni nkubwire. gute ubundi umukobwa utukana gutyo wakundwa? None Oh. uravuga ngo amafaranga. Ntubona ko byanze? Wanze ko ngira icyo ngufasha kugira ngo umuve imbere, utuvire mu buzima. Udahari yankunda, udahari yagaruka nkamwigarurira. None niba utabishaka, umva, ntabwo muzabana, nta nubwo binashoboka. Nari uribeshye, tuzi. Keretse umunsi nari nzaba ntakiriho, aho ho muzabana, ariko nimba ndiho. Izina rya Yesu. Gusa uyu ni umukobwa ntabwo wari ukwiye Rugamba pe. Rugamba aritonda, ntabwo akwiye umukobwa nkawe rwose. Amafaranga ntabwo agura urukundo, uribeshya Neri. Nushaka uzagira angana ute, ubushizi bw'isoni ugira ntabwo bwatuma wubaka ngo ube umugore w'umuntu weho rwose. Ari amakuru ukize? Chéri wawe w'ejo hazaza ameze neza? Cyane. Ariko uriya musore aratuje, si wowe waramutomboye ute? Ni Imana. Ni wowe wafashe iya mbere cyangwa ni wowe wafashe iya mbere? Wapi, ni we. Abakobwa mukunda gutinya, ariko abakobwa b'iki gihe rero barahumutse. Cyane. Bimeze biteze? Umva rero, ikintu cyari kinzanye pe, ndetse kinambabaje, wambabariye ugahumuka amaso. Wowe nta kintu ubona? Reba, reba mushiki wawe Debora, wambabariye koko byibuze ugahumuka amaso, ukareka gukomeza kuba padiri gutya. Ibi bintu bizageza ryari koko? Reba ko ntatoteza Gloria, ibitutsi iki, ibi bintu nta mwanzuro wabifatira? Waretse kuba padiri, ubwitonzi bwawe noneho burarenze pe. Wagize icyo ukora. Alice, ndakumva, ndakumva pe, ariko hari igihe mbitwara gahoro, mbitwara gahoro. Hari igihe mba numva nganira na Gloria, mba numva ashaka ko tubijyana mu nzira nziza, tukabiganiraho, nkambwira ko ibyo akora ari bibi. Ariko noneho biri kurengera, bigeze ku yindi ntera. Ese we ntabwo ubibona? Ibi bintu biragutandukanya n'umukunzi wawe. Ni ukuri, reka nkubwire, gira icyo ukora. Ari ndakumva. Hari impamvu rero buriya Debora mwitondera. Ndibuka mama ajya gushyiramo umwuka, yansigiye task, ansigira homework, arambwira ngo: "Umwana wanjye, mfura yanjye, njye ndabona ndi mu marembera, ndagusabye uzabe hafi papa wawe Debora, ntazangirike. Debora muzamuteteshe, aho nzaba ntari muhambere." Ibyo twarabikoze, ariko ntabwo nari nzi ko Debora uko ngana kuriya yakaba anyitura ibi ngibi. None se ko ari kwangirika kurushaho? Simbona impamvu Debora ashaka kumbuza ibyishimo byanjye kandi nawe narabimuhaye. Ukwiriye kugira icyo ukora. Mbese Alice, nkora iki? Erega nawe urenze urugero, uritonda ugakabya. Gira icyo ukora. Icara umuhane, umubwire ko ibintu ari gukora atari byo. Ni umukobwa, uri kumva? Debora ntacyo ntamukoreye, icyo yansabye cyose ntakimuhaye. Sinzi rero, ibi bintu ari kunyitura, sinzi ikintu bihatse. Bwagira icyo ukora kuko muri kwangiza umutima wa Gloria. Ngaho ngenda nkora iki? Ikintu wakora nyine ndi kukubwira, ganiriza Debora. Ntako ntagize. Niba ntako utagize rero, uri umuntu w'umugabo ufata umwanzuro. Niba waramuganirije buke buke, ukamwereka inzira ntayemere, fata umwanzuro, uri umuntu w'umugabo. None ko ugiye kubura byose nk'ingata imena, Gloria uramubura, Debora nawe uramubura. Ari. Gira icyo ukora. Urakoze ku nama ungiriye. Uko biri kose Gloria muraganira, nawe akubwira akababaro ke, kuko ntabwo upfuye kuza gusa. Cyane. Ariko I promise, ngiye kugira icyo mbikoraho.